mugoroba mwiza mugoroba mwiza mwese bakurikiye BTN TV twizere ko mukomeje kumererwa neza kandi muguwe neza abambonye umwanya wo kubaha ikaze mu kiganiro cyacu ikiganiro kuri kuriho mumenyereye kandi mukunda muri benshi ikiganiro kigaruka ku buzima ubuzima bw'abantu ubuzima bw'igihugu ubuzima bw'umuryango imibereho n'imibanire ndetse n'umuco n'ibindi bitandukanye aho tuba dushaka kugenda dusesengura insanganyamatsiko zifite aho zihuriye birumvikana nyine n'ubuzima bw'igihugu cyacu ndetse n'ubuzima bwacu bwite ushaka kumva ati mbese noneho uyu munsi turaganira kuki turi mu kwezi kwa kane turacyari muri ya minsi ijana aho dutekereza twibuka tuzirikana kuri jenoside yakorewe abatutsi hanyuma mu myaka 27 irashize habayeho jenoside yakorewe abatutsi abanyabyaha bakurikiranwa kugira ngo bahanwe kuko mu ntego zikomeye igihugu cyacu kigenderaho hariho guca umuco wo kudahana mu gihugu imbere hari byakozwe bitandukanye ndetse harimo no gushaka ibisubizo bishingiye ku muco wacu aho mu rwego rw'ubutabera mu Rwanda haciwe imanza nyinshi za gacaca kugira ngo abantu babone ubutabera ukuri kugihagaragara ndetse n'ibindi bitandukanye uretse kandi mu gihugu hanze y'u Rwanda hari abandi bantu batandukanye benshi bakomeza gushakishwa bakurikiranweho ibyaha bya jenoside hari imanza zaciwe hari ziri ku murongo hari abakomeza kugenda bishasha n'ibindi bitandukanye uyu munsi rero twashatse kugaruka ku kibazo cy'imanza za jenoside cyangwa se z'abaregwa jenoside bari hanze y'u Rwanda zigenda zicibwa ese harimo ibibazo ese bigeze hehe imanza zimaze gutangirwa zingana iki zitaraburanwa cyangwa ziri kuburanwa harimo ibihe bibazo n'ibindi bitandukanye cyane cyane ko hari ababibaza bati mu myaka 27 ishize birashoboka ko hari abakurikiranweho jenoside yakorewe abatutsi bashobora kugenda basaza abandi bagapfa bataburanye tukibaza ati mbese aho nta makuru kuri jenoside yakorewe abatutsi ashobora kugenda aburirwa irengero ku buryo hari bitamenyekana mbese nta bashobora gupfa badahawe ubutabera cyangwa se ngo babutange ibyo byose rero nibyo tuza kuganiraho mu kiganiro cyacu ukuri kuriho bikaba byatumye dutumira abatumirwa baza kudufasha gusesengura muri iki kiganiro muri bo harimo Nkusi Faustin akaba ari umuvugizi w'urwego rw'ubushinjacyaha mu Rwanda twatumiye kandi Muzehe Sehene Ruvugiro Emmanuel akaba ari umunyamakuru ukora inkuru zitandukanye ku butabera birumvikana akaba kandi yaragiye agira umwanya wo gukurikira imanza zitandukanye zibera hanze y'u Rwanda abo bose rero twatumiye muri studio za BTN kugira ngo baze kudufasha gusangira gusesengura iyi insanganyamatsiko muri iki kiganiro cyacu reka rero mbahe ikaze ndahera kuri Nkusi Faustin tubahe ikaze kuri BTN urakoze cyane twizere ko muza kugubwa neza kandi mukadufasha gusangira kumenya amakuru atandukanye cyane cyane ku manza z'abaregwa jenoside zibera hanze y'u Rwanda ndenge kandi mpaye ikaze Muzehe Sehene si ubwa mbere tubanye muri iki kiganiro cyane cyane tuvuga ku bijyanye n'ubutabera bw'imanza zibera hanze twongeye kubaha ikaze muri uyu mwaka kane muri iki kiganiro nanjye rero iyo iki kiganiro ndi Jean de Dieu Byukusenge hanyuma mbabwire ngo namwe mudukurikiye mushobora gutanga ibitekerezo byanyu mu kiganiro cyacu kuri nimero baza kubaha abari ku buhanga bw'ibyuma baraza kudufasha hanyuma mbabwire ko ku buhanga bw'ibyuma turamwe na Trezor dutangire ikiganiro cyacu ndahira ku muvugizi w'ubushinjacyaha mu Rwanda iyo umuntu avuze imanza zibera hanze y'u Rwanda imanza z'abakurikiranwe jenoside hari abantu barezwe hari abantu bashakishwa hari abantu ari dosiye zabo zashyizwe kugira ngo bakurikiranwe uyu munsi umuntu yakibaza ibijyanye n'imibare bihagaze bite amadosiye yateguwe angana iki ese abamaze kuburana bangana iki iziri mu nzira zingana iki n'ibindi nk'ibyo ngibyo mwahera aho ngaho murakoze ngira ngo bitangiye neza uvuga kwimaze gukorwa ni byinshi birumvikana mushyashya bukuru by'umwihariko nahera muri 2007 wenda mpera ngaho vuba nahereye kera gatoya hari itsinda ryagiyeho itsinda rishinzwe kujyana abasize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda
byagiyeho hajya aho bagenza cyaha n'abashinja cyaha kugira ngo batangire bakora akazi ko gushakisha gukurikirana no gukora impapuro zibashakisha kugira ngo baze mu Rwanda baburane ndetse haza no kujyaho ni n'urukiko bishinzwe kuburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyambuka imbibi bivuze ko abo bantu baturuka hanze niho n'urukiko baburanisha ariko nanone mu gice cya bukuru hajya hari ndetse n'abashinjacyaha none bashinzwe kujya mu nkiko kugira ngo bashinje ibyo byaha wenda rero uruvuze ikibazo cy'imibare imibare iragenda izamuka tumaze gukora impapuro nyinshi tuzi gukora impapuro zigera ku 1,146 numva ko ari nyinshi mu bihugu hanze ahantu hatandukanye muri Afurika Burayi Amerika n'ahandi izo mpapuro twarazohereje ariko kugira ngo wenda nababwira imibare yamaze koherezwa bamaze kugaruka mu gihugu urumva iyo ngiye n'imibare y'abantu dusaba ko boherezwa mu gihugu 1,146 hakaba hamaze kugarurwa 24 mu gihugu hari abaje baje kwandika ibihano byabo hari abariho baburana hari abamaze kuvamo n'ibyaha ibyo byose byakozwe n'ayo matsinda bagiye babwira ashinzwe gukurikirana abo bantu ariko hakaba n'abandi baboneye hanze bagera kuri 23 bitandukanye mu Bufaransa mu Bubiligi Canada Ubudage n'ahandi birumvikana rero ko imibare iba imaze gukorwa ujyanije n'ibisigaye ni mikeya abamaze kuburana abazanywe mu gihugu ni bakeya abo tugishakisha ni benshi birumvikana ko tugifite akazi katoroshye ariko ntabwo ducika intege turahari kugira ngo tubuze tukurikirane ngira ngo icyaha cya jenoside ntabwo gisaza tuzakuza tukurikirane turebe ko n'ibihugu barimo noneho turebe ko twafatanya kugira ngo boherezwe kuko bafite inshingano yo kubohereza batabohereza bakababuranisha iyo ni inshingano iteganywa n'amategeko ni inshingano iteganywa n'ibihugu byose ku isi iyo urebye iriya konvensiyo ishinzwe gukumira no guhashya cya jenoside isaba ibyo bihugu bafite inshingano ihari isaba ibihugu byose ku isi gukurikirana abo bantu bakoze ibyo byaha ndetse bakaba baburanisha cyangwa se bakabohereza mu bihugu byabasabye ngira ngo rero wenda muri make dutangira reka mbendekeye aho ngaho turi bukomeze ariko muri make ishusho niyo ngiyo y'imibare ishusho niyo ngiyo y'imibare hari icyo musoreje wumvuga muti amasezerano mpuzamahanga asaba kandi ategeka ibihugu ko mu gihe umuntu yakoze icyaha nk'icyo kiri mpuzamahanga icyaha cya jenoside n'icyaha kiri ku rwego rwo hejuru bafite inshingano yo kuburanisha abo bantu kandi no kubakurikirana ntekereza ko bitatuma tutambuka tutagarutse ku kintu cyitwa competence universelle aho igihugu gishobora kuburanisha urubanza cyangwa kuburanisha umuntu ku cyaha atakuriye muri icyo gihugu abantu bashobora kuba bakeneye kumva ibyo bintu kuko umuntu ashobora kuvuga ati mbese kugira ngo umuntu afatwe n'igihugu arimo ni ngombwa ko u Rwanda ruba rwabisabye cyangwa hari ikindi kigiye rwashingira igihugu cyashingiraho kugira ngo kibye kiti uyu muntu turamushyira imbere y'ubutabera bwacu ni inshingano nk'uko nabivuze y'ibihugu ku isi iyo dushingiye kuri konvensiyo yo mu gihumbi kimwe na 1,948 icyo isaba ibihugu ni uko icya mbere wenda tubanze twumve iyo kompetanse ikivuga ni iki ni uko umuntu wese wakoze icyaha mpuzamahanga harimo na jenoside harimo ibyaha byibasiye inyokomuntu igihugu cyose aho yaba ari hose kititaye icyaha yagikoreye batitaye ku bwenegihugu bwe bafite iyo nshingano yo kumukurikirana bakaba banamuburanisha niba batayisabwe n'igihugu cy'u Rwanda cyangwa ikindi icyo cyose bamuburanisha ariko rero noneho niyo tunabasabye iyo dusabye dusaba ko boherezwa mu gihugu birumvikana nicyo tuba twifuza twebwe ariko niyo utanamwohereje ntibivana ya nshingano yo kuba wanamuburanisha nicyo bivuze ngira ngo rero ibihugu byose ku isi mu by'ukuri bifite iyo nshingano yo kuba icya mbere kubohereza ariko no kubaburanisha kabone niyo tuba tutanabasabye baba bafite ibimenyetso bafite facts bafite
ibyangombwa byose bigaragara ko hari umuntu wakoze icyaha cya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda cyangwa se n'andi ariho hose iyo nshingano bari ifite nk'igihugu bashingiye kuri iyi konvensiyo igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'umunani. Reka ngaruke kwa Muzehe Ruvugiro Sene Emmanuel, umusesenguzi umunyamakuru ukora ugenda ukurikirana cyane cyane ibintu by'ubutabera, hari ikintu cyitwa ubushake bwa politiki. Iyo bavuze ubushake bwa politiki, ndabihera ku kiganiro ambasaderi Nduhungirehe aherutse kugirana n'abanyamakuru, aravuga ati harasabwa, haracyasabwa ubushake bwa politiki kugira ngo ibihugu biri byo hanze bifashe bitange umusanzu warwo wabyo mu guhana abakoze genocide. Iyo bavuze ubushake bwa politiki, umuntu akwiye kumva iki? Ngira ngo nk'uko umushinjacyaha abivuze, icyaha cya genocide ni icyaha cyakorewe inyokomuntu. Buri gihugu gifite inshingano, gifite devoir ko umuntu wakoze icyaha nk'icyo ngicyo niba utamushubije mu gihugu cye ngo aburanishwe, wimuburanishe. Aho niho ko rya tegeko ryerekeranye na competence universelle riha ububasha ubutabera bw'amahanga kuba bwaburanisha abantu hatitawe, nk'uko yabivuze ko kuba ari bo kuvuga ubwenegihugu aho bakoreye ibyaha n'ababikuriwe. Ariko ibyo ntabwo biba bihagije, kandi ngira ngo nk'uko imibare amaze kuduha ibigaragaza, abantu 24 bamaze koherezwa, abandi 23 bamaze kuburanishwa, ni abantu bake cyane. Mu bantu igihumbi na ni abantu bake cyane. Ubwo wenda muri abo ngabo turongeramo n'ab'urukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriyeho u Rwanda, nabo barimo? Imibare yarwo ngo ni mike cyane, tuvuga ngo ni agatonyanga. Habuze iki rero mu by'ukuri? Reka duhere ku makuru arimo gucaracara muri iyi minsi y'imibanire yacu n'igihugu cy'Ubufaransa, cyashyizwe mu majwi kuba gicumbikiye abantu benshi. Nyamara uyu munsi kinagaragara kuba kiri mu bihugu bike byaburanishije bariya bakeye, kiri mu bafite kimaze kuburanisha ni batatu ngira ngo baba burugumesitiri babiri bi Kabarondo, Simbikangwa ndumva nta wundi ngira ngo ndikumva ari batatu. Ariko uyu munsi barakubwira ko hari amadosiye arimo kugenda agira gute, arimo kugenda ajya mu buryo yego ashyikirizwa ubutabera, arimo kwigwaho, arimo gusuzumwa. Kubera iki? Kubera imibanire y'ibihugu, kubera ko diplomasi umunyarwanda yaratatse umufaransa arabyumva muri iyi minsi, reka mbishyire mu buzima busanzwe. Ariko ntabwo ko bivuga ko ugutaka kwacu bose bagiye bagufata kimwe. Imibanire rero cyangwa se ubushake bw'igihugu bw'ibihugu kugira ngo ubutabera butangwe bushingiye kuri diplomasi ubwayo, ku mibanire ibyo bihugu bifitanye. Ariko noneho bikubakira no ku kindi kintu cy'amasezerano y'ibyo bihugu yo guhererekanya ko n'abanyabyaha, kuko uyu munsi hashobora kuba wenda ku Bwana Nkusi nk'umuntu wo mu bushinjacyaha ashobora kuba afite ibimenyetso bifatika, nk'aho uyu munsi hashobora kuba hari nk'ahantu bageze bagasanga wenda ubushake bushobora kuba buhari,
ariko nta masezerano yo guhererekanya abanyabyaha bari bagirana. Ntekereza ko mu ntambwe zirimo zishobora kuba ziterwa iyo nkuruye mu rwego ariko nigura abantu badafite ayo masezerano bakaba baburanisha niba bafite ubwo bushake bwa politiki. Iyo nayo ni intambwe. Intambwe yo kuvuga ngo njye ubwanjye niyemeje ko aba bantu ngiye kubakurikirana, ngiye kubashakisha aho bari. Uruhare rw'ubushinjacyaha aha ngaha ngo kubafasha no kuba bashaka n'ibimenyetso, si byo? Bariya kugira ngo wenda araza kubyinjiramo abagore n'inzitizi bagenda bahura nazo. Uyu munsi hari abantu bakoresheje ibintu bya chirurgie esthétique ko bihinduye bahindura amazina rwose rero mu bantu bwari twaga Anastasio nde n'urugero ariko mbere na mbere biba byahereye kuri bwa bushake, bwa bushake bugatuma noneho ku ruhande rw'u Rwanda bumva ko bafite inzira bakomorewe kuba batanga ibimenyetso noneho nabariya bakabafasha. Ariko noneho iyo basanze ayo masezerano ubwayo ashobora kuba yaba inzitizi kugira ngo hari ayagiye anozwa cyangwa se agashyirwaho muri iyi minsi ko kubera ariko nka Tanzania, ko Tanzania hari amasezerano dufitanye arahari ariko nayakera ku buryo akeneye kunozwa kimwe na 1978 gutyo ku buryo akeneye kunozwa ku buryo nta kintu nta cyaha cya Jenoside cyari kirimo icyo gihe. Urabona rero ubushake bwa politiki ikabugenda buza buririye kuri izo kuri iyo mibanire myiza yego, ariko kandi ko munakuraho no muri nizo nzitizi zose zabiza amategeko cyangwa se izubundi buryo ariko bwose bwaba hari amashyirahamwe ko njye numva muri iyi minsi arimo akora amashyirahamwe yatwaye abashinjacyaha ku rwego rw'aka karere n'urugero. Ko ndumva hashobora kuba hari ibintu barimo kunonosora bishobora kuzatanga umusaruro twizere cyangwa se n'abagenza cyaha. Ibyo byose iyo bibayeho biba biri mu byo twakwita ubushake, yes, biba biri muri za kriteri cyangwa se mu ntambwe ziterwa kugira ngo nk'abantu b'abatekinisiye ikibazo bagishyikiriza abanyapolitiki noneho kinaganirwaho no mu nzego zo hejuru. Uvuze Tanzania, sinzi niba cyo mwemeje kongeraho muraza kucyongeraho musubize n'ikibazo kinini ngiye kubaza. Uvuze Tanzania, uvuga Ubufaransa, ibihugu bisa naho bitandukanye mu ntera yaho bituye, kimwe kiri Burayi ikindi kiri muri Afurika. Ndagira ngo nk'ubushinjacyaha batubwire iyo umuntu arebye abantu bakoze Jenoside, abantu b'ibihugu bitandukanye barimo, hari abari Burayi, hari abari muri Amerika, hari abari muri Afurika, iyo murebye ubushake bwa politiki nabo niyo mibare muri kuduha y'abantu bagiye bacibwa imanza cyangwa se bakoherezwa mu Rwanda, mubona Afurika ihagaze gute, mu bihugu by'i Burayi bihagaze bite, mbese ikigereranyo cyabyo mukibona gute? Urakoze. Ngira ngo iyo tuvuze Afurika, u Rwanda ruri muri Afurika, yego, bivuze ngo hari ibihugu duturanye. Ibihugu duturanye akenshi birumvikana ko abakoze ibyaha byari biboroheye guhungira muri ibyo bihugu kuko niho hafi, n'ubundi Burayi benshi bagiye bajyayo inyuma. Iyo urebye fashe urugero nko muri Congo, kugeza ubu ngubu dufiteyo impapuro zigera kuri 108, warebe Ubugande ni 287, wajya muri Tanzania twariho tuvuga ni 5-8, wajya aho twavaga mu Bufaransa ubu ngiye kure ubona ari imbere hano hafi, ni urugero ndiho ntanga, wajya mu Bufaransa ugasanga dufiteyo 48. Birumvikana ko muri Afurika ugiye ureba akenshi niho hari abantu benshi, ariko nanone ugasanga muri Afurika hagira imbogamizi zabo. Ngira ngo imiterere yo muri Afurika twese turayizi, Afurika uko iteye, ibijyanye n'ubuyobozi n'uburyo abantu batuye, hari igihe usanga ahubwo ariho binagoye kuba wafata n'umuntu muri Afurika. Dufate nk'urugero, niba uvuze ngo ugiye gushaka umuntu muri Congo,
cyangwa se Uganda cyangwa na handi muri Afrika Central Africa na handi bishobora kukugora kumutresinga kurusha uko wajya Burayi Burayi bishobora kukugora ariko nanone abantu nabantu abantu nabantu hari byo yavuze abantu buri ya duhura n'ubugamizi nyinshi cyane muri Afrika kenshi ni imiterere yo hateye iyo umuntu yambutse akambuka kigira cyakajya muri Kongo akavugisenya akajya go akagira cya ashora kugenda niyo yagira amashyamba n'ubwo ukaba ntubona mubona akazana hafa gakomeza kigendera akagira za Kinshasa na handi akazaje mu Faransa mutarabimenye ariko ashora kugera mu Faransa mukamwana cyaka ko yageze wenda mukamugura ariko mugakorana bamwana mwana mubona ngira ngo akenshi hari imbogamizi nyinshi nibitangaje kubona uyu munsi n'umunashaka kuvuga ati hagashitangaza kuri televiziyo nk'iyi avuga ko yapfuye cyangwa se harabahindura amazina cyangwa se niba yaratuye mu Faransa ejo akajya mu Bwongereza akabura ahindagura amabwiriza ejo bundi hari dufate nk'abari abantu bo mu Bwongereza harabahinduye amazina nk'uriya wita Brown kugira ngo uzamenye ko Brown ari wa muntu muri uwo mushakisha ari bajinya ari bajinya amazina abiri adafite naho niba agiye akideklara akabwo se yitwa Brown sinzi n'irindi kugira ngo uzamenye ko ari bajinya bizakugora bishakamo imbaraga nyinshi cyane hari kuba utabona n'amafoto yawe ifoto ni ikintu gikomeye cyane umuntu wakoze ibyaha hashize imyaka 27 udafite ifoto biragoye ngira ngo rero ni imbaraga nyinshi dukoresha nyinshi cyane gukorana n'izo nzego buriya umuntu ubabaye niwe ubanduye twebwe ntitwe tuba tubabaye nicyo kintu twavugaga cyane gufata ibya politiki nitwe tugomba guturukaho tukagaragaza ko hari ibikorwa byakozwe hari abantu bari ahangaha tukakomeza Interpol n'inzego zaho mu miryango itandukanye dufite amasosiyasiyo hano muri Afurika y'abashinjacyaha dufite muri East Africa dufite nayo ku isi twagira za forum tujyamo tukavuga ati ariko hari ikibazo gihari kibangamiye urwego mpuzamahanga gikeneye ubufatanye bukomeye cyane hari jenoside yakorewe abatutsi yakozwe mu Rwanda n'ibindi bya byose nyuma muto ngibi tukabasaba ko ni buhoro buhoro ngira ngo rimwe na rimwe nubwo tuvuga ngo haje abantu bakeya ariko nubwo bakoze imbaraga nyinshi cyane tubizera ko n'abandi bashobora no kuzaza buhoro buhoro nubwo wenda ubutabera butinze bo butakibaye ubutabera ariko buhoro buhoro ejo dushobora kubona nabo mu gihumbi tubonyemo nka 200 tuvuga ati ni intambwe ni intambwe ngira ngo ugeze kuvuga ko hari abashobora kugira gutya wenda ejo bakanapfa byashoboka byaratangiye arabapfuye hari abagenda bitaba imana ariko uko urabivuga ni nako n'ibimenyetso n'abatanga abanyana bashobora nabo gusa reka tuze kuhagera aho ngaho reka tuze kuhagera ariko tukiri kuri icyo kintu cyitwa ubushake bwa politiki n'imikoranire y'inzego ndetse n'ibihugu ariko ubu ngamije kugira ngo hari akantu nshaka kugira ngo musongere ariko buriya ko jenoside iba muri 94 isi yarareberaga nta muntu wadutabaye ni twebwe twitabaye ko ni natwe twafashe iya mbere kugira ngo twunge ubutabera ngo butangwe mu buryo bwo kwiyaranja bya bindi wahoze uvuga bya ko by'ibisubizo kwishakamo ibisubizo dushingiye ku muco wacu yego kuba jenoside yarabaye isi irebera ntiyagira udutabara birasobanura iki abakoraga jenoside bari bafite inshuti kandi biranagaragara no muri diplomasi bakoze hagati aho ngaho muri ariya kuri ya kwezi kwa kane kwa gatanu kwa gatandatu kwa karindwi na nyuma ko nyuma niho noneho byanakomeye ndiko nahoze nsoma ibaruwa abapadiri 29 ko bandikiye papa bageze igoma bageze igoma bavuga batabaza batinyire ko nyiri icyubahiro nako nyiri ubutungane niko bamwita ko nyiri ubutungane ku mutabare mu Rwanda yagiye gushyirwaho urukiko rwo kuburanisha abahutu gusa
kandi ibyo ngibyo bishobora kubanga bishobora kubangamira ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda aho bari hose uradumva no kuvuga ngo icyaha kirakozwe abantu bararebera noneho batangiye kwikanga ubutabera kubutabera bagashyiraho uruzitiro ubutabera urukiko rwari rumaze kugira ntuzo yene yari maze ndiko gushyiraho urukiko mu kwezi kwa 9 ibaruwa zirandikwa abantu baravuga bati bya bindi twabikoze ari mikino none birakomeye nibwo batangiye kugota injuti rero uyibona mu byago ngo nabo bari bagiye mu byago abariko tubifata ba bandi bari babashyigikiye ba bandi bareberaga niko ntibatabare ni ukuvuga ngo bari nabo mu buryo bumwe cyangwa ku bundi bari bashyigikiye ibyo bakoraga niba bataratabaye cyangwa ntibababuze ntibabakoma imbere babahuruje nimumure ntabwo tuzabatererana ibyo ngibyo biri mu nzitizi zagiye zinakurikirana na ruriya rukiko rwa Arusha ko kubera yuko nko muri 95 hari inyandiko nyinshi zigaragaza ko hari inama zagiye ziba mu ntambi hariya tayari baratangiye gutegura uburyo abantu bazitwara imbere y'urukiko sibyo inama zikabera mu nkambi umuntu aka hari nk'umuntu uza nk'umuntu w'umwavoka yanashatse no kujya mu rugaga rw'abavoka baburaniraga abantu hariya muri TPR ariko kubera amateka yari afite muri iki gihugu na Habyarimana kuko yabaye umujyanama we witwa umubiri witwa Yohani Shiraza ntuza TPR namwangira uwo nguwo bivugwa ibyo mvuga biretwa bigaragara no mu ko no mu byatangajwe na Kambanda imbere y'ubushinjacyaha ubwo yemeraga icyaha sibyo ko yemeye icyaha ababwira nuko byagenze noneho banababwira ko n'urugero nk'uwo mugabo ku nshuro irenze imwe bagiye bahurira za Bukavu hariya abagira inama isaha n'isaha uyu n'uyu yatabwa muri yombi nimutabwa muri yombi sasa bizagenda gute aho wenda muzaveho mwemera ngo ibi n'ibi n'ibi oya ifoniye tout en bloc y compris le génocide mugomba guhakana ibyaha byose babarega na génocide ubwayo no kuvuga ngo bariteguye intambara urugamba rwo kubohora iki gihugu rutangira twibukiranye ko hari ibihugu byatabaye ngo igihugu ngo u Rwanda rwatewe sibyo abaruteye icyo gihe niwe bakorewe imiryango yabo n'iki niyo yakorewe jenoside ahangaha ni ukuvuga ngo stil ni abanzi babandi baje kurwanya bakorerwaga jenoside ahangaha sibyo ba bandi barakomeje baba ba bandi iyo tuvuga ngo ubushake bwa politiki reka wenda muri disikuru zivugwa uyu munsi abantu ntabwo bagera gutya ngo bature bavuge bati buriya twarwanye n'ibintu bikomeye ariko tujye tubwizanya ukuri ba bandi gahoro gahoro hagiye haba kubigisha no kubereka ko iki ngiki ari igihugu cy'abanyarwanda atari igihugu cya FPR atari igihugu ariko ni ibintu biri hafi kugira ngo ni nayo mpamvu uzajya wirirwa ugasanga nka Congo uyu munsi igaragaramo abantu b'umurengera benshi ariko ntekereza ko na ziriya mpapuro ari igihe ukurikije abantu bashobora kuba bariyo bitewe n'iki bitewe n'imipaka ariko bitewe n'amasano abantu bafitanye mu kanya navuga ngo wambuka ariko Gisenyi ujya Goma ukajya kwa data wacu kandi ugiye mba hakuno urumva ni urujya n'uruza ku buryo umuntu kugera gutya akagenda akaba hariya akajya guhinga two biroroshye cyane akajya muri hariya mashyamba ibintu byoroshye ubushake bwa politiki rero bwarwanye n'ibintu byinshi cyane cyane urwo buriya hari akantu si ukwizimba mu magambo kari karanabayeho uru rugamba rutangira cyangwa se na mbere yaho urwo gato bavuga ko hari ikibazo cy'ababantu n'abahamite cy'ababantu n'abahamite muri aka karere bikagenda bikamanuka
icyo nuzo ubwo burozi buragenda busaba ubukwira Afrika ku buryo nyakubwa umushinjacyaha bishobora kuba atari byumvuga atari langage politique ariko mu by'abantu bashobora kuba barwana narwo nako nabyo mu bintu bamwe bashobora kuba bana banashingiraho banahisha nabantu banabimana n'utwo tuntu twose dushobora kuba twabamo inzitizi yego twari kuvuze rero ko hari ibihugu bigenda bigaragaza ubushake tukaba twenda imibare ugiye kwibara par nombre ni mikeya ariko kanuvuga kuti bigaragara nibura ko hari cyakoze kandi abantu bagerageza kugeza uyu munsi tugarutse ku bihugu cyane cyane by'Iburayi kuko ariho byakabaye byoroshye gusobanura amategeko ugasobanura competence universelle ugasobanura genocide nk'icyaha cy'isi bikumvikana hari ibihugu bitari byinshi bigenda bigaragaza ubwo bushake nibura iyo mibare ikaba mike ariko bikaba byagerageje turabonamo Ufaransa turabonamo Ubiligi turabonamo Suwede tukabonamo Uburundi ariko ibindi bikaba bikigenda biguru ntege ni ntekereza ko muri iyi minsi haravugwa abantu batanu bari mu Bwongereza badashaka kurekura ngo boherezwe mu Rwanda cyangwa se agire igikorwa umuntu yatibaza ati se iki ni ikibazo cy'amategeko cyangwa ni ikibazo cy'imikoranire mu Rwanda muvugaho iki nge nibaza ko ntabwo ari ikibazo cy'amategeko amategeko arasobanutse amategeko ahana icyaha cya genocide arasobanutse ku isi n'inshingano ibihugu bifite ku isi irumvikana kandi irasobanutse ngira ngo aha niho hanagaruka cya kibwa bushake tuvuga bw'inzego z'igihugu bushake bwa politiki niba wafite urugero rwo mu Bwongereza impapuro twohererejeyo zagiye muri 2007 2013 bane 2007 abandi 2013 uribaza imyaka irangiye ukwenda iyo wohereje impapuro ugaragaza ko hari abantu bakoze ibyaha ugaragaza facts ugaragaza ibimenyetso ibintu byose ukabibaha bazi neza ko iriya kombasiyo twavuze igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine n'umunani iha obligation ibihugu byose kuba byakurikirana iyo ukavuga ati turasaba ko abantu mubohereza bakaburanishwa dore basi bakoze ibyaha ariko niyo ubyanze ya nshingano yo gukurikirana ntabwo ivaho ngira ngo nufata urugero rw'Ubwongereza iyo ya nshingano barayifite uko byagenda kose barayifite kubohereza cyangwa kubaburanisha ubwo ni igisigaye sinzi ntabwo twabashyiraho imbaraga zirenze ariko ntabwo tuzabiceceka tuzabivuga no mu bindi bihugu tugaragaze tuti ariko hari abantu bahari bagomba kuburanishwa bari mu bihugu bitandukanye uretse no mu Bwongereza n'ahandi inzu nshinga twe dufite haba ubushinjacyaha bukuru aba bantu uko byagenda kose dore ibyaha basi babikoze bagomba kuburanishwa nimubohereze cyangwa se mubaburanishe aha niho rero hagaruka cya kintu twavuze cya bwa bushake bw'ibihugu ngira ngo wenda reka dutegereze nko kuri ariya batanu ejo bundi nabonye inteko ishinga amategeko yo mu Bwongereza yavuze ko ikibazo kigomba gukemuka ndetse bakavuga bati gikemuke mbere y'uko inama yacoga mu izabera buriya rero nibwo bushake tuvuga tuti nibwo bwa bushake bwa politiki ngira ngo hasigaye naho inzego z'ubutabera zo mu Bwongereza gufata icyemezo gikwiye kandi byumvikane ko kujya mu rukiko burya iyo ugiye mu rukiko nyine uraburana ushobora guhamwa n'ibyaha cyangwa se ukamunywera ese kuki babitinya ubabo nabo birababo kuki kukitinya ko ajya mu rukiko niba agiye imbere y'inkiko akaba yaburana ibyaha bikamuhama cyangwa se akaba n'umwere ariko iyo icyo kibazo kigakemuka burundu ngira ngo rero aho ngaho harimo no gutinza ubutabera ni na byiza ko abantu banaca n'umuco wo kudahana abantu bakoze ibyaha burya ku isi hose ni ibintu bibangamira sosiyete yego ndareka kwa sehene iyo umuntu yumva abantu muri biriya bihugu by'Iburayi ukavuga kuburanisha abantu hari abakubwira bati bishobora kuba ari ibintu bihenze wagize umugisha ugira n'umwanya wo gukurikirana imanza zitandukanye mu bihugu by'Iburayi aho baburanishaga abantu bakoze jenoside iyo urebye imiterere n'imiburanishirize y'inkiko hariya ubona biba bihagaze bite kuko hari umuntu ushobora gutekereza ko bishobora kuba bihenze ariyo mpamvu uyu munsi abantu bagera ku gihumbi cyangwa barenga igihumbi
impapuro zabo zatanzwe ariko bamaze kubura na bakaba batagera kuri 50 waduha ishusho ugasa naho twereka imiterere y'inkiko zariya ndetse n'imiburanishije uko bihagaze ku buryo abantu bavuga ati byakaba byihuta kashinzi niba inkiko zariya zose ziteye kimwe ariko nko mu Faransa kongera nagiye by'umwihariko cyangwa se mu Bubiligi hagiyeyo bagenzi bacu ariko dukurikira umunsi ku munsi uko bimeze kandi n'imiterere y'inkiko zaho bimeze kimwe ni umuntu yavuga ko ari nk'ikimanye cya gacaca n'ubutabera busanzwe namvuze ko ari ikimanye nuko kukuru d'assise hariya ziburanisha nuvuga ngo kukuru d'assise ziburanisha ibyaha bikomeye birimo ubwicanyi busanzwe burimo n'ubwo bw'indengakamere ibyaha mpuzamahanga ibyo biburanishwa na za cour d'assise cour d'assise rero haba harimo abacamanza batatu b'umwuga ariko noneho hakaba n'abaturage nkawe nka Nkusi nkanjye mugenzi wacu n'undi ndumva ari abantu icyenda ariko bafite ababasimbura bariya abantu iyo bicaye baricara uyu munsi bagakora ingengabihe izageza urubanza rurangiye ntabwo bavuga ngo duciyemo kabiri reka tuzongere mu cyumweru gitaha reka tuzasubukure mu kwezi gutaha bafata igihe bakavuga bati nkuru ubwo nagiyemo rwagenzi n'abarahira rwamaze amezi abiri ni ukuvuga ngo ni amezi abiri bariya bacamanza bicaye umunsi ku wundi baburanisha kiriya kibazo bariya abaturage bava mu mirimo yabo yari isanzwe haba harimo abaganga haba harimo abarimu haba harimo abakanishi haba harimo abaki abantu batoranijwe kubera bashingiye ku bunyangamugayo niyo mpamvu navuze ngo ni izo nzira y'inkiko ni nk'ikimanya cya gacaca ni inkiko zisanzwe kuvuga ngo bariya abantu baba bataye imirimo yabo niyo bicaye hariya bagenerwa insimbura mu bizi sibyo ubu ni kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo wenda byaba bibahenze nicyo nshaka ko abantu batekereza ngo byaba bibahenze hari akantu k'isimbura mu bizi babaha muri icyo gihe cy'amezi abiri ko logisitike yose ihuza abo bantu n'ibiki muri icyo gihe cy'amezi abiri ni ubutabera bw'ubufaransa ni ubutabera bw'ububirigi bwo bwishyura wenda nihutishije hariya urubanza ku mpanabyaha iyo rurangiye hajyaho noneho na mbonezamubano byerekeranye n'indishyi ni ukuvuga ngo barakomeza bakaburana n'indishyi indishyi iyo ziburanywe bariya bagatsindwa ngo biriya bihugu akenshi ni kimwe n'aha ngaha bariya baburana ari abatiniya kujya hanyuma twazandishye bazitsindiye ni leta izishyura leta y'icyo gihugu ariko rero ibyo byose bihurije hamwe ntabwo wavuga ngo ni ibintu bihenze byatwara amafaranga menshi ubigereranyije n'urugero ayagiye mu ntuza muri TPR angana iki
kunisha no yongayo nga y'abantu binira no kuyavuka ubwo ikindi nibagiwe n'abavoka bavoka ba parti civile baburanira abahohotewe kuri victime bariya nabo bishyurwa mu butabera bw'u Faransa ku byerekeranye n'urubanza nagiye cyangwa se ko mu rubanza rwaneretse kuko nanone abo ba parti civile abo bavoka ari bishyurwaga no gutabira bubiri yego noneho bakazanagira gute bakazanishura nazandishyi z'akababaro neretse yatsindiwe gusa igitangaje nasanze ubutabera bwa hariya kubuvangura cyangwa se bubera nkuko nkawe jado ntabwo ubahangaye Kigali ntubanga mu Rwanda ntahohotewe ko naneretse n'urugero ntahohotewe ko namunyeshyaka ubwo ndavuga umunsi yagejejwe imbere y'ubutabera kuko buriya agatinze kazaza amaherezo ntawamenya sibyo ntabwo ntacyo bazagupimira indishyi z'akababaro baziha abantu bahariya gusa sibyo baba hariya uri umunyarwanda ariko wimukiye hariya wabonye ubuhungiro wabonye siko tuye hariya ku buryo ubu n'ubu amafaranga yo baraguha ariko ku rundi ruhande nkabumva kuko ni amafaranga aturuka ku misoro y'abaturage babo nta mpamvu rero yo kujya ku ntekereza ko ibyo dushobora kuzabigira ikindi kiganiro aho narasaga nagira ngo ndase ni uko iyo ugereranyije ayo mafaranga yose ntabwo ari menshi kugira ngo ukureho uriya mwenda morale wo kumva ko ucumbikiye umuntu warimbuye abantu umuntu washatse wagize gahunda yo kurimbura isi nta kiguzi wumva ngo cyagutangira cyakubuza gutanga ubutabera ibyo ngibyo ndabona umushinjacyaha cyari cyashaka kubyongeraho wenda uri bubyongereho ariko binajyane nasanze na John Baza mushobora kwibaza kuri icyo kintu ko cyari inzitizi yuko bari abantu bakurikiranwa n'ibihugu barimo bakavuga bati byaba ari ibintu birenze nka nibaza nanone no kubijyanye nuko mu gihe hari umuntu bakurikiranye bakeneye gukora iperereza gushaka amakuru ku byo aregwa bagushaka niba wenda ari urukiko rwabo rushaka kumukurikirana mu gihe bishakwa hano mu Rwanda ese byo byaba bibavuna ku buryo batinya kuza mu Rwanda gushaka ibimenyetso by'imanza ubutabera ntabwo warebera ubutabera mu mafaranga ubutabera burahenze uretse n'ibi byaha mpuzamahanga turiho tuvuga n'ubutabera busanzwe ibyaha bisanzwe burya ubutabera ni ikintu gihenze ugiye kugira ngo utange ubutabera ujya no mu mafaranga ntabwo wakora ngira ngo nk'uko twabivuze kare iyi ni inshingano y'ibihugu byose ku isi iyo nshingano rero yo ihari kandi iteganijwe nyine hazamo n'izo kosti zijyamo nk'uko natwe ahangaha dufite natwe abanyamahanga bakoze ibyaha dushobora gushakira n'abavoka tukabishyura sinzi nawe ari mubizi ajya mu rukiko rw'ubujurire kavuga ko njyewe nkeneye umusemuzi urukiko rukamushakira umusemuzi bibaho ku isi hose ati simfite umuvoka urukiko rukamushakira umuvoka kandi rukanamwishyura niko bigenda ku isi hose ngira ngo rero tuvuze ngo wenda ngo ubutabera kubera ko bihenze ntibizakorwe oya kuko ibyaha bireba sosiyete bireba isi yose byarimbuye abantu barenga miliyoni aho ngaho isi irahaguruka nicyo iyi konvensiyo ivuga birakureba aho waba uri hose waba uri i Burayi waba uri muri Afurika izo egisipensi zindi urabona ufite imbogamizi ufite uburyo wakunda wabikora ufite uburyo washaka ayo mafaranga ariko bwa butabera bugatangwa kuko iyo abantu bishwe barenga miliyoni niho wajya kuburira amafaranga icyo gihe nta butabera watanga njyewe nicyo cyonyine navuga ariko kuko natwe ahangaha uretse n'ibyo byaha n'ibisanzwe tugira n'abanyamahanga baza hano bagakora ibyaha leta ikabagaburira ikabavura
bashakira mu mvuka n'abatari abanyamahanga byose n'abandi niko utabera guteye ku isi hose nyamara twibaze dutyo nta waki nta wakwitwaza nari ucyakwitwaza ko bihenze ngo ureke gutwara gukora ubutabera kandi ari inshingano guhabwa n'amategeko yego murakoze cyane hari akantu twagiye dusa nawe tugarukaho ariko tukagarukira hafi yako koko uyu munsi imyaka 27 birashize abantu bakoze genocide bari bakoze bafite imyaka y'ubukure wari mu myaka 45 uyu munsi murumva imyaka agezeho hari abari kugenda basaza ariko mbere ko tusesengura ikibazo cyabo haba hari abantu muzi baba bakurikiranwa muri genocide mu rubanza hagati mbere y'urubanza se nyuma y'urubanza baba baragiye bagaragaza ibibazo by'ubuzima bijinjye nko gusaza reka mbere kuri Emmanuel harabo mwibuka mwakomeza kugira ngo nze kwinjira neza mu kibazo erega tutagiye na kure cyo hari ababibonagamo banavuga ko bishobora kuba birimo n'imitwe ko nakabuga agaragara mu rukiko yagaragaye ari mu kagare ko na n'uyu munsi hari amakuru agenda avuga ko ubuzima bwe butameze neza sibyo ntabwo buryo buri ofisiyeri ntabwo mbizi ibyo ntibigenda bigera mu matwi y'abantu ko atameze neza hari abandi rero wa mugani wenda atari n'ubusaza gusa hashobora kuba ko n'uburwayi none se nzirorera ko ntiyapfuye ari umwere impamvu mvuze ko yapfuye ari umwere ku rukiko rutigeze ko rugira amahirwe yo gusoza inshingano zarwo ngo aburane rumuburanishe ngo yisobanure ngo bigere ku ndunduro ahamwe n'icyaha cyangwa se ab'umwere sibyo hashobora kuba hari n'izindi ngingo ariko n'izo ngizo ngeze zihise zinza mu mutwe hari umuntu nta muntu ukurikiranwa witwa mugenzi muri ziriya Scandinavian countries ntabwo nibuka amazina neza ariko wenda reka ngaruka kuri icyo kintu cyo kuba abantu gukurikiranwa kubera imyaka ufite ukaba wasaza n'ubutabera hano nakomoheje kare tutagiye mu mazina kuvuga amazina y'abantu ubutabera butinze burya bugira ingaruka nyinshi cyane izo nizo za ngaruka zo gutinza ubutabera umuntu akaba ari aho ngaho imyaka 27 yarakoze cyangwa imyaka 60 imyaka 27 aba afite imyaka 80 ni akaba hafi 90 urebye nabi yanagucika icyo gihe rero niho nizo za ngaruka twavugaga kuba n'aba dufite imibare turiho tuvuga uyu munsi uko bitinda ejo hari abazitaba imana bataburanye icyo gihe rero nizo za ngaruka zo gutinza ubutabera abantu bari aho bataburana kugira ngo ubutabera butangwe uwakoze ibyaha ahanwe n'uwagikorewe nawe abone bwa butabera ni za ngaruka tutagiye no mu mazina ngo tuvuge hari abagiye bapfa ngira ngo no muri ICTR hari abo byabayeho hari n'abapfuye ngira ngo hari abapfuye ejo bundi ngira ngo yaguye mu kihe gihugu ariko nyawe yarakatiwe ariko aza gupfanya atarangije n'igihano ibi byose ni ingaruka ingaruka zo mu butabera ngira ngo ni kwa gutinda ku butabera ingaruka ni nyinshi harimo n'iyo ngiyo umuntu ashobora kwibaza ati mbese ku bijyanye n'uko buriya jenoside uko iteye abayikoze abayiteguye baba baranateguye n'inzira zo kuyihakana no kuyishahisha abayirwanya nabo bakarwana intambara yo gushyira ukuri ahagaragara aho kuba aba bantu ndagira ngo n'uwo mwana mubaye nk'ababikomozaho mubyinjiremo neza kuba umuntu yarakoze jenoside ayikurikiranwa ariko igihe cyose atarahamwa n'icyaha aba ari umwere hanyuma agapfa ari umwere kandi hari umuntu uvuga ati nyamara uyu muntu yahemukiye isi hari amakuru bitakaza ku buryo muvuga muti isi izabihombye mu gihe abantu bataburanye hanyuma mwari muvuze n'ikintu cyo kuba yahabwa ubutabera ndetse nawe akabutanga mwakomeza ngira ngo nicyo navugaga kuba
nanga tanzo rugero bwa bantu igihumbi kimwe n'ijana na 26 uyu munsi nitugira sinzi muhe mwaka harimo abantu 30 batakiriho kubutabera buri abari mu gihumbi gikomeye cyane nta butabera buba bukozwe nta kuri kuko iyo umuntu aburanye nibwo ukuri kujya hagaragara akaba umwere nari nabivuze cyangwa se ibyaha bikamuha ariko rero iyo bigiye aho ngaho iyo myaka yose abantu ba baridegembya barazenguruka barakora akazi gatandukanye ibintu byo tunabwira bakeho abantu bari hanze benshi bakora akazi gatandukanye ngira ngo bifite ingaruka nyinshi nko nabivuze kandi wa mugani n'ubutabera ntabwo wagutanzwe kubera ko niba umuntu uyu munsi yitabye Imana cyangwa se apfuye ataraburanye hari impapuro zimushakisha hari igihugu tuzi neza ko arimo bikina mutange cyo tubona ko nta butabera wagutanzwe hari akandi kantu k'ingaruka kandi gakomeye ko ndashingira nk'uko byo nabonye mu manza nagiyemo imiryango y'abariya abantu bikeneye ubutabera nicyo nigiye kubaza numvaga nshaka ko uza kuhagaruka kugira ngo umuntu yumve hari ukureba ubutabera mu isura y'ubutabera nyine ariko hakaba no kureba ubutabera kwa muntu wa muntu wakoze icyaha iyo aburanye agatsindwa cyangwa agatsinda hari icyo bivuze ku muryango we kwahemukiwe n'abandi hanyuma hari n'ushobora gutekereza ati ubwo runaka yapfubwo nyine arabirangije ariko kandi umuntu akanibaza ngo iyo urubanza rubaye hari amakuru asigara hari isano y'abantu bafitanye ubwo nagira ngo tubire muri ya shusho yacu y'ubumwe bw'abanyarwanda ndetse n'inzira y'ubwiyunge ubanza ariho rigiye gukomeza niho nari ngiye ngo kurasa wa mugani reka no kuvuga amazina reka no kuvuga amazina nk'abana b'umuntu umwe wari urimo aburana mu Bufaransa ku mu bantu wabonaga bakeneye kumenya ukuri nabo bari kuko byagaragaraga ko bari baraziritswe barafungiranywe mu kintu cy'ikinyoma ababyeyi babashyizemo urumva babashyizemo ariko noneho imbere y'ubutabera bw'igihugu ngo kigaragara nk'indorerwamo y'uburenganzira bwa muntu le pays de la liberté ubwo ndavuga nk'ubufaransa ubutabera bw'icyo gihugu ntabwo ari ubw'u Rwanda buba u Rwanda rubanga u Rwanda rubahiga oya ni ubutabera bw'igihugu nk'ubufaransa buricaye buravuze ngo kanaka urahamwa n'ibyaha ibi n'ibi abcd abana bararize ku ruhande rumwe ariko amakuru naje kumenya habayemo no kwihutsa ngo noneho tumenye uko byagenze kuko ntabwo nubwo havugwaga mu itekinika kuko u Rwanda rurakurikirana rukajya gutekinika na hariya ariko ubutabera bwigenga bwabagaragarije ko nta tekinika ririmo ntacye ku byerekeranye rero ko n'ingaruka ikintu cy'ubumwe n'ubwiyunge buriya butabera iyo butinze gutangwa ukuri wa mugani kurazima ukagendana n'abakoze ibyaha bindi n'abari bafite ubuhamya bose babe abakoze ibyaha nyirizina babe ababikorewe sosiyete igasigara nk'aho nta cyabaye kandi mu by'ukuri ifite igikomere aho ngaho
kumuzindi nshingano ko z'ubutabera ko zirimo no kunga umuryango no kunga abantu eh wamenye wundi kise harakomeza hakasa imvunira komeza ikasa babana barakomeza bakabona iki gihugu cy'igihugu kibarwanye nk'igihugu kibanga bagakomeza bakumva ko ise nyina umuvandimwe yahohotewe yarenganijwe ari nzapfa akibeshyerwa ko yakoze genocide sibyo ariko iyo ubutabera bugize gutya bugatangwa akabumva tukanakunze gukurikira gacaca hano reka ngoruke ku rugero gato noneho umugabo yageze gutya bari batuye hari Nyamirambo genocide irabaye baragiye Kongo hanyuma mu guhindura ahindurira hari iwabo za Ngororo ntuza zarambura arabwika ntiyagaruka hano i Kigali isiri ariko ayifitanye n'umugore we umugore ko yanyarukaga mbega akajya kumureba ariko abana nta n'umwe wari uvuze ko se abaho yatahutse ari hano ariyo nakora akazi muri Banki Popireri yagiye no mu kazi muri Banki Popireri kubera ko ibyaha yari yarabikoreye i Kigali yarabiye yaragize gute n'ibiki nta muntu wari wararabutswe ko ari abana aha ngaha aho batambutse muri karitsiye muri bagenzi babo mu rungano bati dore bya byana by'interahamwe uriya ni interahamwe abarambagizwa bakarambagiza bagira gute bo bafite ipfunwe bafite igikomere noneho urubanza twagiyemo rero icyo gihe ikintu cyantangaje kandi cyanyeretse wa mugani ko n'ubutabera bu ko ufasha gukiza umwana yarahagurutse se yaburanaga ahakana teyaratsemba ariko hari abantu bari bavuye za Kabuga bigendera baje mu zindi manza ni manza zigera nko kuri eshanu zari zabereye ahantu kunoza ku kigo cy'amashuri noneho bahageze bagiye kumva bumva ngo ni urubanza rwa sehene n'urugero sibyo bagiye kubonabona ahantu hari kubisa haruzuye harimo baturutse za Kabuga hari baturutse za Rwamagana baturutse za Rurindo abaturutse za hehe noneho umwana aza kuvuga ati papa rwose abo bantu ko bakubeshyera ko n'abariya baturutse nuza i Kabuga n'abariya baturutse Rurindo n'abariya baturutse hehe niba banakubeshyera basa emera bakubeshyere ariko ikigaragara hari ikibazo ufite ndagusabye umwana yarapfukamye ndagusabye papa ari imbere hariye barimo bamburane papa ndagusabye yena bari abavandimwe bawe tubohore kuko turatambuka bakatwita amazina atari ayacu papa ndi interahamwe tubabarire wemere icyaha ariko ku by'amahirwe make ntabwo se yemeye icyaha yarinze akatirwa ariko no mu gukatirwa umwana yaravuze ati niko yewe ibyo nagomba kukubwira ndabivuze ku mugaragaro ushaka agiye wambabarire kuko njye ntawe mpuriye na data ngira ngo urumve intambara ihari kuvuga ngo iyo ubutabera butinze gutangwa cyane cyane kuri bariya abantu uyu munsi biragaragara mu kuri ibi bintu by'ikoranabuhanga muri ariya makuru acicikana ko biragaragara ko uburozi bwageze noneho mu bana kubera ko ubutabera bwatinze kugera ku babyeyi babo kandi uburozi burimo buragaragaza ko abanzi babo ari iki gihugu ko abanzi babo ari abatuye iki gihugu kubera iki kubera yuko ntabwo ubutabera bwatangiwe igihe ngo bigaragare ko ibivugwa ku babyeyi babo ari ukuri kubera ko ababyeyi babo bavuye ko babeshyerwa ngira ngo rero akamaro cyane cyane k'ubutabera hatabayeho no kuvuga ngo wahohotewe ararenganuwe ageze gute ariko noneho n'imiryango ya y'abakoze ibyaha irabohoka
kuko dukomeje ubundi hari umuntu se kwizima mu magambo hari umuntu nagiye kureba mu rubanza rumwe rurimo kubera hano sinzi ndavuze izina umuntu arambwira ati eh tuko nabona gasohoka tuko nkabona agaruka ndiko niba yaranemeye n'icyaha gye ntabwo birantunguye ntabwo nari nzi ko hari icyaha yakoze sibyo ari umugore we ngira ngo urumva utuntu tutubati utuntu tudutiruwari abantu bagiye bafungiranamo abantu ku buryo ari umutima ari ubwonko ari ibitekerezo uyu munsi ni ibintu bikeneye kubohoka kandi nta kintu kizabohora ni ubutabera nakoze cyane usobanura ibintu numvaga tuza kugaruka ariko birashoboka ko nta kintu nagiye kongeraho buriya iriya titire ukuri buriya ubutabera bugaragaza ukuri ni ikintu gikomeye cyane ndatanga nk'urugero ubungubu imanza zaciwe ko ubungubu ugiye Arusha muri za akayezi zabo imanza zaciwe buriya bidufasha hari amakuru tumenya atandukanye nicyo cyiza buriya cyo guca imanza kuburanisha abantu bafata bakaburana hari n'ibintu byinshi harimo ibintu byinshi abantu bamenya ushobora kugenda ari maza bagarusha kuvuga ati itsinda rya Butare cyangwa se urubanza rwabereye urubanza rwa ku Kibuye urubanza rwa Emerene gutyo none ukamenya urw'abanyamakuru iyo ugiye muri ziriya ziriya dokima ni maza zaciwe n'iki ukurura kumenya Butare uko byagenze dore ku Kibuye uko byagenze ngira ngo rero nicyo tuvuga ati ukuri ni nako ni ikintu gikomeye cyane imanza zicibwe iyo abantu bamaze imyaka 27 hari tutaramenya uretse no kuru kariti sivili n'abandi ariko na kwa kuri ari ikintu gikenewe nicyo nicyo bifasha akenshi kumenya ukuri ku manza zaciwe nicyo bifasha kumenya ukuri ku manza zaciwe hanyuma ubwo birumvikana ko Emmanuel yavuze ibintu byinshi muri aka kanya agezaho avuga ku isano y'umuryango n'ukuri mu gihe aba bene wawo cyangwa se umuryango uregwa ahawe ubutabera cyangwa nawe akabutanga hari n'icyo yavuze kindi kijyanye n'uko iyi minsi turimo guhakana jenoside bigenda biva ku bakuze bikabona igikorwa gikorwa n'abakiri bato ndetse se n'akavuga ati buriya biraterwa n'uko abo bakomokaho batahawe ubutabera kugira ngo nibura icyaha kibahame cyangwa se babere birangize bigaragare mu munota umwe gusa kugira ngo tugane ku musozo mubona kuba uko kuri kutarajya ahagaragara aba bantu bakoze ibyaha cyangwa bakekwaho ibyaha bakaba batarahabwa cyangwa ngo batange ubutabera aho ntibiri gutuma ingengabitekerezo ya jenoside guhishira guhakana gupfobya jenoside bigenda bigira imizi kandi miremire icyo ni ikibazo cyiza cyane ni ikibazo cyiza cyane kuko ngira ngo ufitanye isano iyo hari abantu turo tuvuga barenga igihumbi n'ijana na 100 n'abangahe bakiri hanze bahukiye muri ibyo jenoside yakorewe abatutsi bataragera imbere y'ubutabera abo ngabo nibo ba mbere bahakana jenoside nibo bapfobya nibo bakora ibikorwa byose bitandukanye ndetse iyo unabirebye harimo n'abagitanga n'ibiganiro mu bigo bitandukanye muri za universite byagiye bigaragara hanabaje mu rwanda bari hanze mu bihugu binakomeye baza no kugarurwa mu gihugu ariko barataraga n'ibiganiro mu maniveste bagatanga za press conference bakandika bakagira gute ngira ngo rero ni imbogamizi ikomeye cyane ikomeza niyo nabita guhembera cyangwa se niba gushimangira sinzi uko ibyo nabita kubyita kose ikomeza imbaraga guha imbaraga kuko bafite umwanya ariko ubu ngubu nk'aba bantu tuvuga n'abandi tutaramenya baramutse bageze imbere y'ubutabera na cya kintu cyo kugabanya kwa guhakana kwa gupfobya
genocide yakorewe abatutsi byadufasha niyo mpamvu ngo inshingano z'ibihugu irakenewe ibi aba bantu bafashwe bakageza imbere ubutabera kwa kuri tuvuga kugaragara n'abahakana bagabanuka kuko nibiri go hanze baba namuniga mukurije jambo wenda cyane niba rukuroga ku rugiruko ni n'uburozi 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 niba hatugifite abantu bari hanze bafite impapuro zibashakisha kuba tagwa muri yombi ejo kuva ngo hari umuntu utari kiganda muri university runaka ahandi burayi cyangwa se muri cyangwa muri Canada ariho noneho atanga conference ayibwa abanyamahanga arenga abantu batandukanye noneho akavuga no kuri genocide ayigoreka avuga ati bahamye genocide ebyiri ibyo ni ibintu byakemutse nta genocide ebyiri zabaye muri iki gihugu niyo wareba hari icyo twita judicial notice yabaye muri ICTR ngira ngo muri mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane cyangwa na gatatu ibyo ni ntakuka bibiri na gatandatu na karindwi cyangwa na gatandatu na gatandatu urubanza rwa emerente ni genocide yakorewe abatutsi ibyo nta mpaka nta rubanza rwabayeho noneho ukareba n'ibindi bikorwa n'uyu munsi n'izi raporo z'ejo bundi zose zirabigaragaza none se icyo gihe niba tugishyikira abo bantu bari hanze ugenda akajya ahantu muri university akajya yakandikiza avuga ati aba bantu icyo tujye twumva mu by'ukuri cyihutirwa yashinga tuvuga imwe twavuze ubwo ndagira ngo munakomerezeho kuko turi kugana ku musozo ubutumwa buhari mwumva bwatangwa tuva muri ikiganiro mutanze ni ubuhe bugenewe nde ngewe mu by'ukuri wenda nk'umuntu gukora no mu butabera ngewe icyo numva ubutumwa natanga mu by'ukuri ni uko isi ikwiye guhaguruka ibihugu bigahaguruka bigafata iya mbere aba bantu tuvuga ko bashakishwa tujye gufatanya nabo ubufatanye ubutabera cooperation aba bantu bagafatwa bakwezwa mu rwanda cyangwa se babona bidashoboka tugafatanya nabo bakaburanira muri ibyo bihugu bizafasha rwose no gukemura icyo kibazo cy'abahakana n'abapfobya n'abandi bavuga amagambo atandukanye mu by'ukuri tubona ko babangamiye ubutabera nanasoza ngira ngo hari n'icyemezo kigeze gusohoka kuri tariki 16 2014 icyemezo cy'umuryango w'abibumbye cyagiye gisaba ibihugu ku isi hari ibintu byinshi babasaba kugira ngo iriya konvensiyo batayishyira mu mategeko yabo bayishyiremo babasaba gushyira amategeko ahana ihakana impfubyi rya jenoside n'ibindi byinshi bitandukanye iyo ngiyo ntabwo nayisubiramo cyane ariko nayo irahari ubwo bushake na sekirite kansura basabye ati mu mwaka byaramwe dore murebe ibyabaye mu rwanda birenze niba nabyita kwemera ni ibintu birenze ubuzima birenze umuntu ngira ngo rero muri make nibyo navuga turasaba ko mu by'ukuri ibihugu bihaguruka kugira ngo abantu batabwe muri yombi bagere mu butabera mzeseni dusoza ikiganiro birashoboka ko hari ubutumwa nk'umuntu utumwe gusa watanga uvuga uti ndumva nasoreza kuri iki giti ko ndi mu bufaransa mu rubanza rwa ngenzi n'abarahira hari akantu kabaye kari mu murongo w'ibyo ngibyo procureur avuze mu gihe urubanza rwari rurimo mu matariki atatu z'ukwezi kwa gatandatu sinibuka karendari uko imeze ariko nzi ko byahuriranye n'icyumweru hagati aho ngaho mu gihe urubanza rwaburanwaga umupadiri umwe navuze izina kubera ko nawe ko numvise bamunuganuga aho yabaga muri diyosezi imwe y'uburasirazuba ko haba hari uruhare yaba yaragize aza gusoma misa asabira abasenyeri ngo baguhe ikangahe tibyo abantu bahuriye muri iyo misa harimo n'abavuye muri urwo rubanza twari turimo
bajya muri iyo misa harimo umuryango wa Barahira n'umuryango wa Ngenzi n'abajenosideri benshi babanduzi bashakishwa twumva bari hari abahuriye muri iyo misa tekereza rero ibyahavugiwe byinshi ubutumwa rero nuko gucirira imbwa ikuze burya ni ikintu gikomeye noneho yicirire rero ifite ibisazi kandi si n'ibisazi bisanzwe si n'ibisazi bivurwa ibisazi bya jenoside uhishira umurozi akaguca kubana akumara kubana mu minsi yashize ngira ngo ni 2004 hari societe civile twigeze guhurira ahantu ntuzabagamo yo muri Tanzania mu majyaruguru ya Dar es Salaam ni nyuma ya some ya Dar es Salaam muri ibingi bibi byateguraga ntuza ICGR kugira ngo turebe uruhare rw'itangazamakuru na societe civile ko rwagira mu ntuza muri kiriya gikorwa Kigali cyo kubaka amahoro arambye mu bihugu by'ibiyaga bigari muri aka karere k'ibiyaga bigari noneho abanyekongo twari tubanye nabi abarundi twari tubanye nabi abagadi byari birimo ibintu ntazi ku bari barimo bakongeza ntuza aka karere kose hanyuma bagenzi banjye twari turi kumwe tuza kubabwira akantu gakomeye cyane kugira ngo niba urambagize umufundi ushaka ko akubakira uzajya kureba ku rukuta rwo kwa Nkusi aho ku nzu yamwubakiye urebe urukuta ukuntu yagize gute n'ibiki niko nibwo uzasobanukirwa neza ubufundi bwa Shato niba ari umufundi koko icyo gihe niko nihaye ijambo bari barinyumye kubera ibyo byose nyine abwira ngo mwebwe bavandimwe societe civile yo hakurya hariya Congo muzaze murebe inzibutso muzihitire urwarirwo rwose mugende murebe rumwe ebyiri cyangwa se eshatu mu nzibutso za jenoside noneho murebe ibigwi byabo ngabo muhishira babavyorera abakobwa n'abana n'abagore babica bagira gute bagira gute ibyo ngibyo ni kamere bakuye iwacu bambukanye iwanyu nimubahishire ejo muzabona ibigwi byabo so isomo rero ni irihe batange ubutabera kubera ko niba ari umurozi niba ari umugome ubihishemo ejo azabahindukirana nabo abagirire nkana murakoze cyane reka nshimire muzesene Vugiro Emmanuel akaba ari umunyamakuru ukunda gukora cyane inkuru ku butabera turagushimiye mu musanzu watanze muri iki kiganiro kandi twibutse ko uri n'umunyamuryango wa Pax Press akaba ari umuryango w'abanyamakuru baharanira amahoro umuryango ufite ibikorwa bitandukanye birimo ibyo kugeza ku banyarwanda amakuru ku manza za jenoside zibera hanze y'u Rwanda ku bufatanye n'umuryango RCN Justice et Democracy wakoze cyane mu kiganiro nanjye ndabashimiye si ubwa mbere tubanye kandi zera ko n'ubutaha ntitubatumira muzamuhari reka dushimire procureur Nkusi Faustin ukaba n'umuvugizi w'ubushinjacyaha mu Rwanda tubushimiye umwanya mwaduhaye ndetse n'ibitekerezo byubaka igihugu mutanze muri iki kiganiro nanjye ndabashimiye cyane yego hanyuma dushimire n'umuntu wese wakurikiye BTN TV by'umwihariko iki kiganiro cyacu kiganiro ukuri kuriho twizere ko mwize byinshi kandi mumenye amakuru mumenye ikeneye gukorwa ariko tumenye ko ubutabera iyo butinze burya ntabwo bigenda neza uko abakurikiranyweho ibyaha bagenda batinda kuburanishwa hari amakuru hari ukuri kugenda kurushaho kugenda guhishwa kandi twizere ko abo kumva bumvise ndetse nawe bireba njye rero yewe iki kiganiro nk'uko bisanzwe ndi Jean de Dieu Byukusenge reka mbabwire ngo ikiganiro cyacu ukuri kuriho naho utaha bye bye.